Tuti ibintu byo bya ndigabo bya politiki, agashyaka kanjye, mfite ishyaka, ndi muri opozisiyo, ukumva ni byiza kubireka. Ibyo ntacyo bimariye rubanda. Ikifitiye akamaro rubanda ni uko dushyira hamwe imbaraga, resistance igakorwa. Ntabwo ari uko njye mba nitwa ko mfite icyo mpagarariye, undi afite icyo ahagarariye. Oya, ahubwo wowe itafari ryawe ni irihe kugira ngo twubake imbaraga zacecekesha umuvantara wamaze gukaba, wishimira ko tuba turi hanze, duhugiye mu dushyaka, duhugiye mu tugurupe runaka, duhugiye mu twa organisation runaka, turi kuvuga ati: "Oh, tumeze neza, twitwa ibyubahiro, oh, tumeze neza," tukishima. Umuntu wese ukwise izina urishima, ukumva wanaremereye. Niko umuntu ateye. Ukambara ikoti uti: "Oh, ni igitangaza." Ariko wa mwanzi we aba ari kwikucinya icyara ati: "Oh, reba disi, reba ibintu barimo, ni byiza." Ibyo babwira ni ibintu by'ukuri. Yaba twabyumvaga ngo twiyambure icyubahiro, twikonoze mu ikuzo, ubundi ducengere, dutegure ibintu ducecetse, tuzajya twumva abantu bari gukomanga. Ndashimira rero abakora gutyo, kandi barahari.